nyine abo rero nabo yarebyeho hanyuma ikindi nyine ntago ari nge byamo nyine abo rero nabo yarebyeho hanyuma ikindi nyine ntago ari nge bya ni indirimbo yo kubyina ariko nanone yo kwiga. Peer pressure ni ikigare kibi, ikigare ducamo. Nongeye ndabasuhuje mbahaye ikaze kuri Moriox Media, nitwa Tijara Kabendera nyita TK. Kora subscribe ngira ngo umunsi ubona ko tibuna gutaramire turagucurangira byose biraryoshye kuri Moriox Media hamwe n'umuhanzi wacu ndetse umaze kubicyamamare. Reka twende dushyire gutya kuri gitari, twagiye na gitari. Wow. Wow. Niyo. Yes. Niyo bosco. Se Niyo ntabwo rirangira. Kandi ari Niyo bosco. Niyo bosco. Niyo irindi, Niyo ibikora, ni ishobora. Cyari byo byose Niyo byose bikora. Ariko ntabwo bikorera mu izina. Ni Niyo kwizerwa. Niyo kwizerwa bosco. Wow, akazina keza cyane. Bosco amakuru se. Ni meza ndashimana. Amen. Ngewe narebye peer pressure maze iminsi mbona rwose kwa kundi dutwika ngo iraje buri abayitegereje kuko nta munsi n'umwe ujye dutenguha, nta nubwo turi bujye muri byinshi. Niyo Bosco mumaze kumumenyera, muramuzi, maze kumva ibyo byinshi, ariko akanya tugiye kwiganira bisanzwe kuri kano kazi ke akorera muri MIE. Ndabeshya? Kabisa. MIE bivuga iki? Irene entertainment. Ni chano yahiriwe koko. Ibyo chano ya Irene yarahiriwe kuko ifite umuhanzi. Ni Empire yahiriwe koko. Ni Empire yahiriwe koko. Ifite umuhanzi w'umuhanga nka Niyo Bosco umaze kubigira umwuga, yamenyekanye cyane mu ndirimbo ubigenza ute? Yego, niyo ndirimbo ya mbere yanjye navuga ko abantu benshi bamenye. None wadushyiriho gato kuri Niyo ubigenza ute? Cyangwa siyo ushimye ntushimagiza, aho nujya ubona ishitamba maze ukajugunya n'urwo wari wambaye. Mbwira aho niwishimisha ukarenza urugero bikarangira utakaje agaciro, kandi kukagarura ari ihurizo. Kumbona iyi si tutapfuna ubisi, wowe ubibonye ukora iki? Aho nusikuza tura nk'umusozi. Mbwira ubwo niwibwira ko wagezeyo, masuki kubo wasizeyo, kandi ukirwana kugeza utakiriho. Ubigenza ute? Urakoze cyane Bosco, urakoze cyane kudushyira mu mwuka wawe. Ubigenza ute? Nagira ngo ngende dusubire inyuma gato tumenye Niyo Bosco ninde. Turamuzi turi benshi, tumaze kumenyaho byinshi kandi tumwishimiye nk'umuhanzi w'umuhanga. Ntabwo turi bujye kure cyane, turabanza duhere ku kazi kawe, kaduhere kuri peer pressure. Yes, peer pressure indirimbo itamaze n'amasaha 17. Kuri YouTube bimaze amasaha 9 gusa. Ni nka 17 ibihumbi 100 bigiye kuzura. Nshimira n'abantu ari kumeza kuyireba, biragaragara ko Imana yashimye ibintu nakoze. Rero ndabashimira cyane. Rero iyi ni indirimbo natekereje nyikoreye urubyiruko, ari ni indirimbo yo kubyina ariko nanone yo kwiga. Peer pressure ni ikigare kibi, ikigare ducamo uburyo wari uri umuntu mwiza ariko kwera abantu muri kumwe bakaguhindura.
so nicyo rero nicyo kintu cyabayeho niyo ndirimbo ubundi nikivuga ivuga uburyo agacumindiramo kazanyiza cyangwa kanyice nyine ntajya navuga mbwira Imana ngo ntabarambe mu burara nyine n'indirimbo ibwira urubyiruko ko nagerageje gukoresha imvugo nk'izabo kugira ngo babyumve vuba. Nibyo baragerageje gukoresha izo mvugo n'abandi bakuru babimamo hanyuma apari y'ibyo bundi n'indirimbo yo kubyina yo kwishima wabyina. Nabibonye irabyinitse iriya ndirimbo irabyinitse wari usanga ukoza indirimbo zoroheje duhere kuri ubigenza ute ndetse n'izindi zagiye ziza ibanga harya ibanga na seka zisa nkaho zigenda zituje kuki usa isa n'ibyinitse. Icyo nitaho ni ikintu indirimbo nkoze iri busigire abantu kandi criterias zibisaba ntagaruka kubera ko igomba kuba ibyinitse cyangwa itabyinitse ahubwo igomba kuba hari uburyo yanditse nyine mudu yanjye nakora niyoroheje igihe icyo ari cyo cyose ariko ubu ni iriya nahisemo Empire MMIE Empire yego ariko icyo gihe umubyeyi yahandorinze abo bana kuko njye ntarimo ntabwo nari ndimo nyine abo rero nabo yarebyeho hanyuma ikindi nyine ntago ari njye byakorera kuko sinjye bari kuvugaho kereka hari nk'ira kesi yaba ari yanjye kuko atari njye ntibari nimuvuga gutwika ntibari kuntwikira atari njye n'ubundi bari kubivugaho. Muri ibiriya byabaye kuri bashiki bawe ntago bikureba ntaho bihuriye nahawe impano y'abantu abo bantu rero nta kintu na kimwe gituma bankunda usibye umutima wabo nyine mwiza. Yase yitwa Niyo Bosco ni umuhanzi w'umunyarwanda afite indirimbo yitwa Peer Pressure iri aho hasi kuri link uri buyibone turapininga link yayo kugira ngo bashe kugira amashe no kugira muri benshi. Icyo twibazaho turimo turaganiraho muri kano kanya ni ibijyanye n'ubuhanzi bwe ni n'umujane tugaruka kuri societe imuzengurutse ndetse n'ibindi ntabwo twavuga ngo societe yamwakiriye ite kuko ni byinshi cyane byavuzwe hari n'abavuze ko bifuza kuba bamuha amaso akareba kubera n'ibyo yagiye akora ibyo byose ntabwo twabigarukaho akakanya kuri Morex ahubwo tucyo tugarukaho no kureba uburyo ki agenda ashyira indirimbo nziza umunsi ku wundi hanze. Ariko nanone Niyo Bosco wahashize twaramubonye Niyo Bosco tureba uyu munsi turamubona ariko se Niyo Bosco mu minsi iri imbere we tumwitegeho iki nk'abanyarwanda bakunda umuziki wabo. Nanjye rero Niyo Bosco mu minsi iri imbere ntawe nzi ariko hari uwo nifuza byibuze ngo wifuza no wowe ndashaka ko azaba Niyo Bosco urenze nyine uyu nguyu bazi mwabonye indirimbo Neymar ari kuyumva biya nabyo biri mu kindi gihe nabaga mvuga kuriya ko yazagire nk'umuntu ukomeye wumva igihangano nakoze byarabaye. Ndashaka rero ko noneho ibintu byanjye byaguka nkabasha gushyikirana n'abantu bose ku mpande z'isi zitandukanye ku buryo nkora ibintu bikumvwa n'abantu bose nkajya ahantu hose kubipromotinga nkaba umuntu nyine w'ikirangirire mu rwego rw'isi ko duhera loko cyangwa tukarengaho gato kandi nabwo tukumvwa n'abantu bacu. Noneho ndashaka ko umuntu utari umunyafurika azajya yumva indirimbo yanjye kumva ari kuyumva cyangwa undi muntu w'ikindi gihugu kitari u Rwanda atari n'umunyarwanda kumva ibintu byanjye bikarenga imbibi. Uwo Niyo Bosco rero akaba azabona ameze neza mu buryo bw'imibereho birenze ibi. Imibereho yawe irakaze urukweto rwawe rurakaze nta kibazo ariko iyi si nyine nibyo iyi si turatwifuza umuntu arinda apfa akifuza kurenga sinatinya kugera kuri rwego se ni urwego n'urwo nakubwiye nyine rwo kurenga imbibi. Korera hari abajene bangana nkawe bakuruta buruta bagize n'amahirwe yo kuba wenda bagira ubuntu usa amahirwe yo kuba wenda babasha no kubona no kureba ariko batagera ku ntego cyangwa kuri dreams nkuko baba babitekereje. Ariko wowe kumeze kuko witwara icyo wifuje kugeraho n'impano wavukanye wabishyize mu bikorwa kandi ubikoresha neza. Abo wabagiriye inama ikintu cya mbere bakomeze nyine batwaze bakore n'ibyo bagombye gukora ahubwo babyongere ariko bakora bakora cyane bakora iki bamenye ko ibi bintu ni amahirwe nyine. Ikintu cya mbere ni ugushyira Imana imbere cyane cyane ariko bigafatana n'imbaraga ugenda ukoresha. Imana iyo wayishyize imbere rero ikintu gukorera ishobora
uyisaba no kwihangana kugira ngo n'igihe cyose bizakundira bizaba ari ibintu ubona washakaga koko. Naho ubundi ntacyo umuntu wakora, nicyo namaze kubona. bikorwa n'Imana. Naraza akakora ibyo ashaka ariko ukabona ibintu n'ubundi biranze. Ni ikindi rero cya mbere ni ugukora cyane, ariko ikiruta ibindi byose ni amahirwe aturuka ku Mana. Tugiye ku mpano yawe yo kwandika, ufite impano yo kuririmba ukagira iyo kwandika. Burya umuntu agira imirimo irenze umwe ariko agira uha agaciro cyane n'uwakunda cyane. Muri izo mpano zawe iyo uvuga uti iki ngiki nkibandaho nkagiha agaciro ngashyiramo imbaraga, muri izo mpano zombi ni iyihe? Kuririmba kwanjye bijyana no kwandika n'ubundi. Ntabwo yandikira wenyine, wandikira n'abandi kandi bikakwinjiriza. Yego nandikira n'abandi bikanyinjira, nibyo binunze urebye. Ariko buriya byose mba mbona ari bimwe uko mbikora ari bimwe. Sinzi wenda imisobanukirwa y'ikibazo nimba nayumvise neza, ariko wambajije ko kuririmba no kwandika impano wumva ufite uha agaciro, wumva nimwe wayireka ariko undi ukayisigarana n'iyi ko byuzuzanya, biruzuzanya kabisa. Nta mpano ushobora kuvuga uti mpisemo kureka umuziki ariko nzajya nandika. Okay, actually byose bishingiye mu kuririmba. Ubwo kuririmba ahubwo wenda bikubiyemo kwandika, kubera ko kuririmba n'ubundi nandika ibizaririmbwa. Kuririmba nicyo gikuru kinini kinama n'ibyo byose. Urakoze cyane Niyo, twe ntabwo twagutindana nka Moriox Media. Ndumva twasuriza icyo twe tugamije nyirizina no kukuganiriza mu gihe peer pressure nyine gifite imbaraga, kugira ngo tubashe no kubona uburyo bwo kwisangiza Abanyarwanda. Nta kindi kirenzeho keretse wowe ubwaye tuguhaye ijambo muri aka kanya ukagira icyo wisabira Abanyarwanda bakunda umuziki nyarwanda. Wavuze uti nyene ko umuziki wanjye waguka ukagera kure, ariko se aba badukurikiye bakunda umuziki nyarwanda bo turabasaba iki kugira ngo duhe support ibihangano by'Abanyarwanda, duhe support ibihangano bya Niyo Bosco, tubashe kufasha Niyo Bosco kugera ku nzozi yifuza? Aka kanya kabaya kawe wabisabira iki? Murakoze kunyakira bwa mbere kuri no channel. Ni Moriox Media. Kazina ko atari kabi. Agari kabi nabyize neza. Rero nyine abantu banjye se baba babinyeretse mbere yuko mbivuga, bafite uburyo bakora ibintu nyine simbona icyo mvuga kinini, ariko mba numva navuga byinshi. Ndabakunda cyane, na n'ubu baracyanyereka urukundo. Higeze kuba gucika intege, barakomeza banshyigikiramo. Ibintu byinshi biravugwa ariko ntibabyitaho. Nundi ndacyakunze rero ngo murava uko kuntu babinyereka babikomerezeho. Hanyuma niba koko ukunda umuziki nyarwanda, mujye mwinvestisa muri ibi bintu. Niba koko mubikunda, mutekereze ko umuntu uri kubaririmbira agomba kurya, urumva umuntu uri kubaririmbira agomba kwambara, kandi ibyo byose biri buve muri ka kazi kiwe mwahaye agaciro. Icyo nicyo numva nasaba abantu bakunda umuziki nyarwanda muri rusange. Hanyuma ibyo ni mu byumva neza, tuzakora ibintu byiza twese dufatanyije. Ikindi ku muziki wanjye by'umwihariko ni ukomeza kunyereka urukundo. Nta kindi ngiye mba nyine motivation, mba nyine mukamvugiraho ntari mukamfollowinga. Mfite Instagram, nshaka kubona abantu biyongera, nkabona ko mfite n'umuryango mugari koko. Nshaka YouTube channel yanjye Niyo Bosco, mukomeza mukareba ibintu bitatu asaba. Si ibintu biri na financial kabisa, ni ibintu byo kudukorera tukabona ko dufite abantu gusa, ubundi tugakora ibintu tubikunze cyane kurusha izindi nyungu izo arizo zose. Niyo Bosco arakoze cyane. Niyo Bosco yakoze kutwitaba kuri Moriox Media. Tubahaye umwanya muke, ariko ubutaha tuzamutumira umwanya munini tuganirize birenze ndetse anadutaramira. Muri make twe turabifuza kugubwa neza ndetse no komeza gukora subscribe kuri Moriox Media ndetse na Tv Kabendera YouTube channel kugira ngo tubashe kubona ibiganiro bya The Twins uko bizabyifashe nuko bizabimeze. Gendi TK ariko naho mukanya.